ikaze ku isimbi rya Yesu TV. Muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu, coach, counselor, mentor, motivator. My family, my first ministry. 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 Murakaza neza cyane hano ku isimbi rya Yesu, turi kumwe nyine nk'uko mwabyumvishije, kandi tujye kuganira ku bintu biryoshye cyane, ibintu bine ugomba kwitaho kugira ngo uhore wishimye mu rugo. Ibintu bine ugomba kwitaho. Ikintu cya mbere uzitaho, uzirinde kubabazwa n'ijambo rya mugenzi wawe avuze, kuko amahoro ni ubutunzi bukomeye utagomba gutakaza mu buzima. Umuntu ukubwiye ijambo ribi, umuntu ukubwiye ikintu kibi, birashoboka ko we muri we aba yanduye, muri we aba afite ikindi kibazo ushobora kuba ari wowe wateje cyangwa atari wowe. Niwemere ko akwanduriza umutima, ntukemere ko uwo muntu muri kumwe ikijambo ahurutuye kibi kikwanduriza ubuzima. Ashobora kuba kivuze hari impamvu, hari ijambo risesereza, hari ijambo umuntu akubwira ukumvamo amagambo menshi. Kandi murabizi neza yuko hari ukuntu umuntu ashobora kugukubita inkoni igahora, cyangwa se ukasa nk'aho ubyibagiwe, ariko ijambo uko imyaka igenda ishira rigenda ryiyongera imbaraga. So wowe rero umuntu wabwiye ijambo ribi, mbarira nkubwire, amahoro arahenda, ibyishimo birahenda. Niba hari ibintu biryoshye mu buzima, ni ukugira good mood cyangwa se ubuzima bwiza, kuryoherwa n'ubuzima. So ntukemere ko umuntu agufata akagira gutya akajambo kamwe kakakutesha equilibre, ujye uvuga uti uyu muntu niwe wanduye, niwe utameze neza, niwe ubabaye. So ntabwo nta mpamvu yuko antesha amahoro yanjye. Uzirinde ko ijambo iryo ryo ryose rigukubita ahantu. So hari n'ukuntu umuntu avuga ijambo wowe ukumva ibindi. Burya niba ujya ubabazwa n'amagambo cyane, iyo ni constant yanjye nakoze, uzajya umenya ko umutima wawe ukomeretse, ubabazwa n'ubusa, uri fragile, buri kantu kose kagukoraho. So ako kantu ugakoreho, ugomba gukora ku mateka yawe, ugomba gukora kuri past yawe. Hari ibintu bitameze neza muri wowe. So rwana no kugira ngo amahoro yawe n'ibyishimo byawe bitakuvaho. Ikintu cya kabiri uzirinda, navuze ko ndi buvuge ibintu bine, uzashake icyiza muri buri kibi cyose kikubayeho, umuntu cyangwa ikintu, situation iyo ari yo yose, ujye uyishakamo icyiza. Hari igihe umuntu ataha atinze, niba yatashye atinze, uzajye ushima Imana ko yageze mu rugo amahoro. Urumva, hari ugutaha utinze, ariko hari n'igihe umuntu yatekereje ko undi yatashye atinze kandi yahuye n'ikibazo. So wowe rero gushaka icyiza mu kibi, niba atashye atinze ukabona arahageze, ujye wirutse uvuga uti Imana ishimwe ko ahageze amahoro, nta kibazo kindi yahuye nacyo. Birashoboka ko aba yanyoye inzoga, birashoboka ko yatinze mu baki, byashobokaga ko atagaruka. So gushaka icyiza mu kibi ni ukuvuga ngo iki, ishimire ko yagarutse, ishimire ko hageze kandi ari amahoro. Iyo baguhamagara se ko bamufunze cyangwa se ko bamushimuse se, ntabwo wari gukomeza kuba umugore se cyangwa se umugabo, iyo bamuhamagara ko habaye ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Peut-être abagabo nibo bakunze gutaha batinze, ariko hari na kesi z'abagore bataha batinze. Ishimire ko yageze mu rugo amahoro. Uko ni ugushaka icyiza mu kibi. Urugero rwa kabiri, hari ukuvuga ngo ni igihoru ugarura situation, Imana ishimwe, urumva ni njye uhora ufatafata uru rugo, mbona ndiho ndarwihambiraho, n'ubundi nzafata kugeza ryari. Icyo ngicyo ni ikibazo buri muntu wese ajya acamo iyo ubona ko ari wowe ugarura situation, waba umugabo waba umugore. Ariko reka nkubwire, mu gushaka icyiza mu kibi, ishimire Imana ishimwe ko byibuze bijya bigaruka. Imana ishimwe ko ujya usaba imbabazi bikanakunda. Imana ishimwe ko ujya ubihagurukira bigahaguruka, ubuzima bukagaruka mu rugo, byaba ari wowe ubiturutseho. Imana igihora iguha imbaraga zo kugira ngo ujye uhora ubigarura. Not kwibaza ngo ndarushye, ngo se buriya ngo nzagarura bino bintu kugeza ryari. Kubera iki witege iminsi ko bitazakunda? Wenda who knows, wenda ubutaha ni uzagarura situation. Wishaka ikibi buri gihe, shaka ikibi mu icyiza mu kibi. Urundi rugero rwa gatatu ni nko kwibaza ngo
uyu mugabo ntankunda. Wowe kugira ngo ubibaze ko umuntu atagukunda, uyu mugore se buri yarankunda, afite abandi bantu yemera. No, ikunde, wiyemere, wiyumve ko uri umuntu w'agaciro, uri umuntu udasanzwe. So ikintu navuze ko turi buvuge ku bintu bibiri, bitatu, bine. Ikintu cya gatatu mu gushaka amahoro, gushaka icyiza mu kibi ni cya kabiri. Ikintu cya gatatu ni ukwikunda. Niba hari ikintu twese turwara, narababwiye ku ndwara yitwa dependence affective, ni indwara ikomeye ifata buri muntu wese, ihera mu nda, umuntu akiri mu nda, aho utitaweho, utaha urukundo ruhagije guhera mu nda. Kandi c'est très fort possible ko bibaho kenshi yuko umwana abura urukundo guhera mu nda, wavutse kabura ababyeyi, wababuza kuze, wababuza babona. Ibyo byose ni ibintu byagiye bituma tugira ya ndwara yo kubura affection, yo kubura kubura umuntu kwitaho, urukundo kumva hari ahantu rushaka, ahantu kure ruri mu mutima, uba ushaka umuntu uhagushimira wumva wamubuze. So icyo kibazo kitari kuvuga ngo ibintu ugomba kwitaho kugira ngo uhore wishimye, mbere yo kwita ku gukundwa ujye ubanza wikunde. Mbere yo kwita ku mpamvu z'uriya wundi, wowe ujye ubanza wiyumve, ugire impamvu zawe, ujye wiyibutsa, ubyandike, uvuge uti ibintu bine nakagombye kwikundira n'ibi, achievement zawe uzishimire, ibintu wagezeho ubanze ubyishimire mu buzima, ntugire ikintu na kimwe utakaza, no kuba ushobora guhaguruka, no kuba ushobora kugenda, ubyishimire, ushimire Imana ibintu byinshi Imana ikugejejeho. D'après tout, aho tugeze uyu munsi, ari wowe uri kundeba, ndahamya ko ejo hashize utaruri aho hantu. Genda wagize deception cyangwa se wenda uramanuka financially cyangwa emotionally, sinzi ahantu ugejeje, ariko ugiye kuba realistic, ukavugisha ukuri, ukabwiza umutima wawe ukuri. Aho duturuka abanyarwanda benshi, yewe usibye nawe n'igihugu cyacu aho kigeze uyu munsi, ndahamya neza yuko ari ahantu hashimishije. Tugiye kureba aha, tukareba ibitagenda, tukareba ibintu bimwe na bimwe. Wagiye ku murenge bananiwe kuguha serivisi ku mwanya, wagiye muri restaurant banze kukwakira, peut-être bakwakiriye batinze, ukajya gufata ibyo bintu bigatuma utuka igihugu. Wabuta uri ndashima utazi kureba. Reba ahantu tuvuye, reba u Rwanda rwa mbere muri 80, reba u Rwanda rwo muri 90, reba u Rwanda rwo mu 2000, reba u Rwanda rwo mu 2010. Aho ndavuga abantu bari muri iki gihugu, yewe hanze, mwebwe muri kunyumva muri mu bihugu byo hanze bya kure cyane, wavutse woza amasahani mu mashini iwanyu, mwari mufite izo frigo, mwamesaga muri mashini, warebye ikintu wishimira. Achievement z'ubuzima tumaze kugeraho, uyu munsi ni ukuri turi beza, uyu munsi tugeze ahantu heza hashimishije. Niba warize, shimira Imana ko ufite amashuri, niba ushobora no kubona iyo smartphone, ukaba uri kundeba kuri screen, reba iyo screen uri kureberamo, mu myaka icumi ishize wari uyifite. Tugerageze kuba reconnaissant, ubuzima bugeze ahantu buryoshye, utwara imodoka, urarya, uranywa, peut-être ubona ayo mabandos. Impamvu ntari kuvuga ubuzima buciriritse bwa cyane, ni uko nibaza ko sinzi niba waba wabwiriwe ukabona amafaranga ya bandos, nabyo birashoboka, ariko wumva ari wo munezero wawe birashoboka, ariko hari n'igihe ubibona ukananirwa kubirya, byose biterwa n'impamvu. Ariko ndio ndakubwira ngo zamura ibyishimo muri wowe, zamura umunezero muri wowe. Ikintu cya nyuma utagomba gutakaza mu buzima ni uko nta muntu uba mubi totalement, nta muntu uba mubi ijana ku ijana. Ako ni akantu ko kubera umubabaro tujya kutugira, ukumva ko umuntu yabaye mubi kubera atahatinze, peut-être kubera ko wagukubita, cyangwa hari akandi kantu mutumvikanaho gatinze kabaye kenshi, bigatuma uwo muntu mugira satani. Nta muntu w'umusatani ubaho, umuntu wese nubwo waba mubi hari icyiza agira. Shaka icyiza muri uwo muntu, shaka icyiza muri uwo muntu. Birashoboka ko adakora iki, ariko hari akandi kantu akora. Birashoboka ko adakora, ariko aba ari mu rugo, presence ye mu rugo. Twese abantu dufite ukuntu buri kintu cyose iyo kibaye cyinshi kiba kibi. Kuba umuntu akunda kuba mu rugo, narabibonye, umugabo utahatinze, nabonye aho umugabo atahatinze
warahinze bikakurya nabonye aho umugabo aba mu rugo nabyo bikakurya so sinzi rero mu buzima icyo umwana w'umuntu yavuga ngo iki ngiki kiranezeza ni balance kugira ubuzima bu balance nzi ariko rero reka nkubwire wowe niba uri kubona hari utuntu tubi kamwe tubiri dutatu shaka muri uwo muntu akantu keza uzakabona mushakemo akantu kamwe tubiri dutatu twiza irengagize ko ubabaye irengagize ko utakaje ubuzima amahirwe ubuzima bwawe n'ibindi byose uyibaza ntukazuminge ikintu kibi kuko ikintu cyose uzuminze kikuza kikuzira ari kinene zuminge utuntu twiza tw'uwo muntu ushaka ibintu byiza bye niba ari kimwe ugihagarara uvuga uti iki kintu ndabizi ni cyiza noneho ukimusubiriremo uhora ukimushimira nda akanga kandabizi ari igihe umuntu akubwira ati ngo nta mwiza wabuze intenge byibuze useka neza byibuze ufite amaguru meza buze abantu yagiye kuguha compliment muri iki gihe ashakisha ikintu abanza akaguca amazi akabona kukubwira akantu keza ariko noneho twebwe duhindure uvuga akantu keza ugatinde ho umubwira uti nkukundira iki apana kubanza kuvuga ngo ntago wabuze byose ikingi iki ni cyiza oya fata icyo kintu witonze ukimubwira ukuntu ari cyiza uhora ugitekerezaho ubwiza bw'icyo kintu icyo kintu kizabyara ibindi byiza cyane ariko nutumbira ikintu kibi kizabyara ibindi bibi cyane ariko nutumbira ikintu cyiza kizabyara ibindi byiza cyane ese uwo muntu ukunda nta bintu byiza agira mu bintu 10 basi muhe kamwe fata kamwe cyangwa tubiri ubitindeho bizuminge bisubiremo cyane icyiza kizabyara ikindi cyiza nutinda kubibi ibibi bizabyara ibindi bibi so ndabashimiye cyane kubana natwe hano hantu twari kumwe nanjye isimbi rya Yesu ibyo bintu bine mubyiteho kandi mubisesengure bizadufasha kugira my family my first ministry